Sasa ntibwatinze, bimeze bityo kugira rebe rero, yibaza nawe rero. Hey! Yeah. Mu gutangira dutangiye gute rero kugira ndebe aha niho twatugeze. The One niyo tukireba, The One ko tukireba. Aldığın kararı elbette Mwana wanjye, nishimiye umwanzuro ufashe. desteklerim. Firiti, mwana wanjye, ufashe umwanzuro mwiza, umwanzuro wa kigabo. Zararın neresinden dönersen kârdır. Ama kazanan ben değilim. Aslında sensin. Bunu yakında Mwana wanjye, umaze kwamenya kuri ufashe umwanzuro mwiza, ntabwo aryo gufatiye. gerçek bir evlilik yaptığında daha iyi yap. Rwose mwana wanjye, ko wakora mariage ya nyayo, apana rero y'igihurika. Artık yuva muva kurmak yok Mama, anne. nubwo ntandukanye n'uriya mukobwa, nubwo ntabwo ngiye kuba nakora mariage cyangwa nshinga umuryango. Sen benden ümidini kes. Ne Kandi mama, o Hande ile ne de başkasıyla. ugomba kuba wamenya ko nta muntu n'umwe ugomba kuba nakwimariya, uwo ari we wese, yaba ahandi Benim için cyangwa undi uwo ari we wese. evlilik meselesi kapandı. Yewe, kuri gihe ibibazo bya mariage cyangwa icyo cyose na mariage cyose nagihagaritse. Ferit, Firiti, kardeşim, iyi mi? Mwana, umeze neza muvandi? İyiyim abi, iyiyim. Cyane, meze neza mwana, ndi gufata umwanzuro nabitekerejeho, meze neza. Turaza kuganira mu nyuma, turaza kuvugana mu nyuma. Evlenmek için iki sebep vardır. Mwana wanjye, burya ngo hari impamvu zigera kuri ebyiri zituma umuntu akora mariage. Ya dengini bulmuşsundur Ya da anası babası Mwana wanjye, umenya wamenye iyo mpamvu. zorlamış. Mama, uyimatiriza. Yanılıyorsun. Oya mwana wanjye, uvuga uko bitari. Seni ben hiç zorlamadım. Ntabwo ndi kugwatiriza. Siz Hande ile birlikte Ahubwo wowe n'ahandi karar ver. nimwe mwafashe umwanzuro kugira ngo muzakore mariage, ni amahitamo yanyu uko ari babiri, nimwe mahitamo yanyu. ise Impamvu ya kabiri sevgidir. ni urukundo ukunda ahandi. İnsan sevmediği birini Kubera ko ntabwo ubona kariya gakobwa udakunda. eşi bile olsa. Ngiye kugira umugore ukunda, mwana wanjye. Nereden biliyorsun Ayşe'yi sevmediğimi None se mama, ubundi wabwirwa n'iki anne? niba nakunda Aisha? Mama, wabibwirwa n'iki niba nakunda Aisha? Aisha byose arabyumva. Ayşe Hanım, umarım bundan Aisha, sonra reka nizere kujya kuhacomoka olursun. kandi aho ugiye ko wajya uzagira ubuzima bwiza. Olalım. Sasa ku ruhande urahamagaye. Misafirimizi Guhamagaye nibwo yafata agatelefone. Bir dakika. Baburetse guhamagaye, ni Kazungu, ari Mageragere ya bwahamagaraga. Müsaadenizle ben bir şey söylemek istiyorum. Ese nyemereye ntabwo igihe kintu nkubwira, nari yingorewe nagira ikintu nkubwira. Ben kimsesiz büyüdüm. Ati naje gukura n'imfubyi, ura n'ababyeyi mfite. Dediğiniz şeyden mahrum yaşamış olabilirim. Ama Uzi nta muntu nakwita umuryango, nta muryango mfite. hayatımı unutturdu. Gusa Firiti yamfashije kwibagirwa ko ndi imfubyi, yambaye hafi, Firiti yambaye hafi. Ayşe. Aisha ndetse ku ruhande byose Kazungu Imageragere byose arabyumva. Bir saçlarımı kuruttu. Igihe umusatsi wanjye wabaga watose, yarawumutsaga. Tuttu. Yanımda oldu. Igihe cyose yahoraga ari iruhande rwanjye. Ben ateşler içinde yanarken Igihe nagiraga umuriro, iyileşeyim diye elinden yakora uko ashoboye kose kugira ngo uwo muriro awushyire hasi. Narwaye, akanshyira muri pisine, umuriro ukagira ngo ugabanyuke. beni yargılamayan bir adam Ya. kıymetini bilmek istiyorum. Aramuvuga ibigwi gusa, bagiye gutandukana, bagiye gutandukana. Nariyungure byose arabyumva. Mukobwa asatira ku ruhande yitonze, nta bintu byinshi, afata ukuboko sasa kwa Firiti. Karabaye imbere ya ntare y'ingore, kandi ibintu ntabwo abikunda na gato imbere y'intare y'ingore. Karabaye, sinzi ha kundebere filime zasi. Ben Ferit Sancakzade'ye karısı olarak bir söz verdim. Aka kanya ndi umugore wa Firiti. Kocamı hiçbir yere bırakıp gitmeyeceğim. Rero nta mpamvu yo kugira ngo nsige umugabo wanjye. Karabaye, hey! Kobwa araza afata ikiganza cya Firiti. Karabaye. Ben Ferit Ubu aka kanya Sancakzade'ye ndi umugore wa Firiti, karısı olarak kuko n'izina ryanjye ryarahindutse, ni Aisha Sekirizari. Niryo sezerano, ntabwo usezeranye ikintu kimwe. kocamı hiçbir yere bırakıp Ntabwo gitmeyeceğim. nzigera nsiga umugabo wanjye uko byagenda kose, ntabwo nzigera nsiga umugabo wanjye uko byagenda kose. Byose Kazungu arabyumva, ari Imageragere byose dore ngo arabyumva. Sasa karabaye, ari Imageragere kuko umukobwa uyu munsi yumvisha ko umukobwa sasa ku ruhande yakoze mariage. Derseniz sevinirim. Reka nizere ko mubyemeye kandi mubyishimiye, Sonuna kadar kuko savaşmaya niteguye kuzarwanya kugeza ku iherezo. Azade Hanım. Madamu Ntare y'ingore, niteguye kuzarwana umugabo wanjye kugeza ku iherezo. Karabaye, sinzi imbere y'intare y'ingore. Karabaye, sinzi, hey! Nzarwanira umugabo wanjye iteka. Ya, dore ngo umukobwa tuzi ko agiye, dore ngo sasa arafata umwanzuro wo kugumana na Firiti. Karabaye, sinzi, dore ngo ibyari imikino bitangiye kuba urukundo. Ibyari fake bitangiye kuba ibyanyabyo. Sasa ku ruhande baduje gushyingura muzehe Sayizi, yapfuye. Hey, baje gusengerera ijana. Şu anda mezarı başında bulunduğumuz Muvandimwe Sayizi, vermiş olduğu reka aruhukire mu mahoro. kardeşimize rahmet eyle ya Rabbi. Ya. Toprağa verdiği Amina, amina. Yaman kardeşimize de sabrın en güzelini nasip eyle ya Rabbi. Bizleri nefsimizle mücadele ederken bir an olsun bile nefsimize bizi bırakma ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil Alhamdulillah ya Rabbi. Amaze gusenga, shehe kora akazi kiwe. Sasa akora ku ruhande disi, mu gihe cy'ibyago ibibazo bihari ubona umuntu arabyirengagiza. Sağ olsun. Wihangane, wihangane, urakoze cyane. Ya, dore ngo aramwishikuza ati wihangane ko byabaye ya. Sanki çocukluğumuz da gitti onunla birlikte. Ese basi wirengagije ko twakoranye na Amani? Reka ibyabaye muri kibazo bihari tubyirengagize basi. Sağ olsun. Wemere ko wamubwira basi, umufate mu mugongo ya nk'inshuti basi, ubyirengagize ibibazo bihari basi. Uyu munsi Amani Eşin de gitmiş. umubwire ati ese umugore wabo yagiye? Kötü olaylar üst Impamvu naze kuba nabikubaza ni ukubera ko turi mu bihe bibi byo gushyingura. Yere gittiği yok. Ntabwo umugore wanjye yigeze agenda, nta hantu yigeze ajya. Dore nguriya umugore wanjye ntaho yagiye. Yanımda. Ari iruhande rwanjye, kuko umukobwa ntaho yagiye. Umukobwa yavuze ati nzaguma iruhande rwa Firiti iteka ryose, ntaho uzigera njya, nzaguma iruhande rwa Firiti ya. Hey! Tertemiz sayfa açmak istiyorsun ama senin defter dürülmüş altın. Ati cyaba cyiza ntabwo wakomeza kuhafungura iyi peji cyangwa ibindi byose kugira ngo ugume iruhande rwa Firiti. Bak hala eltim dedim. Kıymetini bil. Byaba byiza utangiye kwiyakira uko uri. işte. Ağzını Maje kubimenyera. hep diyeceksin. Eltim. Ariko nabize vuba aha ngaho, uko byagenda kose ndaza kwitwa umukazana wo muri rugo rwo kwa Firiti ya hani afite icyizere yuko byanga byakunda. Allah sabır versin. Reka basi muze aruhukire mu mahoro. Sağ ol. Urakoze cyane Firiti. Ibyibazo ku ruhande babishyize ku ruhande. Ubundi ibibazo ntabwo bikemurwa n'ibibazo. Niyo umuntu mufitanye ibibazo mukagira mu bibazo, basi banze mukemure ibibazo, ibindi bize nyuma. Allah Ihangane. affetsin. Ntare y'ingore yaje kumufata mu mugongo, tukuri inyuma nk'umuryango. Hakkımız helal olsun. Ya. Sağ ol. Tuzakuba hafi. Umwana asigaye ari imfubyi, nta se nta nyina, iza arapfuye. Uzat. Ya, dore ngo baratandukana abari baje gushyingura ku ruhande bose. Ya, bimeze biti kuri kino rebe. Hey! Sasa ntibwatinze ngo abandi bari gushyingura, hari uwaje ku ruhande, hari ikindi gituro ari kuriraho ni Aisha. Bimeze biti yaje hakuno, bisa nkaho muri ririmbi nawe byanga byakunda hari abapfiyemo, muri make byanga byakunda azi aza hakuno uvuye mutase yoroze ya, afata itaka n'imigenzo yabo, afata itaka n'imigenzo yabo. Ya, bimeze bite kurikira rebe, fatira itaka rishyira mu furari yambaye, kumbe hakurya ruwaje. Dore ngo Firiti sasa arabaye. Aisha, karame. Ne yapıyorsun? Uri gukora ibiki? Annemle babamı bir karanfil tanıştırmış. Yaje ku gituro cy'ababyeyi. Peşine düşmüş. Uzi data Bahçede gördüğü bir karanfili koparıp anneme vermiş. Na mama Annem ko byagenze de babamın yüzüne bakmadan Ati mama yarebaga mu maso ha data çiçekçi zannedip noneho sasa atekereza ko data param yok demiş. acuruza indabyo gusa, ariko mama icyo gihe nta mafaranga yari afite yo kugira ngo agure indabyo. Da ben çiçekçi Papa yaravuze ati değilim. Senin ntabwo ncuruza indabyo için bahçeden kopardım. Bir gusa, ariko nakugera mu busitani ugafatamo indabyo. hikayeleri böyle başlamış. Iyo ni inkuru yabo uko yatangiye. Büyütürüm hep. Toprağın da annemin babamın Nanjye akanya numfata ku butaka mezarından alırım. Baktım nibwo mba numva muri make ndi kumwe n'ababyeyi banjye. aynı. Yerine geçmez ama. Biraz toprak alın. Niyo mpamvu buri gihe mba nibaza ko ubutaka n'ubundi bwose ari kimwe, ababyeyi banjye nkabyiyumvamo gutya. Filin çok hüzünlü bir hikayesi varmış. Iyi nkuru yabo numva ibabaje cyane. Neden Iyi nkuru y'ababyeyi bawe olduğu şimdi anlaşıldı. Mwayoberwa impamvu ibyo ukora byose aka kanya bifite agaciro. Yeah. This Aisha, kobwa w'igikundiro, bimeze bite? Kurikira ndebe ibaza nawe rero. Gidelim hadi. Reka tugende. Gidelim. Gitirimada, reka tugende. Bu arada Giti. benim telefonunu yaptırdım. Telefone yawe yapfuye, ntabwo umuntu yaguhamagara Kendi kendine. ngo baje kugira ngo baje kuba mwavugana. Ndaza gukora uko kose basi nyikoreshe. Ntabwo umuntu yamuhamagara ngo abashe kuba yamubona, biragoye cyane. Nta kindi cyabaye uko amasaha y'isunika ndetse kwisunika ku ruhande. Tugaruka sasa kuri Amani, aho Amani ari, aho muzehe bamushyinguye. Tüm haksızlıklar için yakamıza yapışsın öbür tarafta. Ati niyo muntu byinshi kuba ntatsa butabera umva amagambo yitonze utangiye kugira ku gitoro. Keşke sana yapılan tüm haksızlıklar için yakamıza yapışsın Ati ibyo rero uko mvuga amagambo yonyine ancira urubanza kuri njyewe. öbür tarafta. Gusa byinshi nakoze nabikoze ku bwawe. Sana yetinmeyi öğreten herkese tek tek hesap sorsan. Ama soramazsın değil mi baba? Gusa ntumbaze papa, ntumbaze impamvu. Kıyamazsın kimseye. Ntumbaze impamvu papa. Vicdanlı adamsın sen. Ama oğlun sana kıydı. Umwana wawe niwe wakwangije. Sen can verirken Njye niwe watumye udakomeza kubaho. bile kıpırdatmadın. Ndabizi. Çünkü ikimizden biri fazlaydı bu dünyaya baba. Papa, muri iyi si hari ikintu kirimo twebwe mu bantu, hari ikintu kiturimo, hari icyo turimo. Sen ya ben. Ya abandi cyangwa wowe cyangwa njyewe, hari icyo turimo. Olmamalıydı. Urabizi papa. Birimiz ölmeliydi. Hagati yanjye nawe umwe niwe wagombaga kugira ngo abeho, umwe nyiri hagati yanjye nawe papa niwe wagombaga gukomeza kubaho. Mbabarire. Inyuma yiwe wari waje ahagarara inyuma ya Amani ni Firiti na Aisha. Bimeze bite? Kurikina rebe. Ati papa, umwe muri twe njye nawe niwe wagombaga kugira ngo akomeze ubuzima, kugira ngo akomeze abeho. Sasa ku ruhande nta kindi cyabaye, hari uwaje ku ruhande, hari uri kubajiriza muri karitsiye ya baramurangira ya. Boşuna masallar bir varmış bir yokmuş diye başlamıyor. Ölümlü dünya işte. Nereye koşturuyorsun böyle? Kugera kwihuta cyane. Vardı da Nyogoko. geç kaldım zaten. Ngomba kuba najya ku ishuri. Tamam gel ben seni bırakayım. Umwana wanjye naza ngutware ku ishuri. Hadi gidelim. Papa, urakoze cyane, tugende. Ayten, Ayitani. Bize bir yorgunluk. Tegura agacyayi aka kanya kakawa, cyane cyane mabuja nari y'inguri abatuje cyane. Tegura agacyayi ya. Evet. Hari umuntu uri gushakisha. Ayşe Yılmaz'ı arıyorum. Ni gushakisha umukobwa bita Aisha Yilmaz. Gel kızım buraya. Injiriremo indani Aisha Yilmaz. Kobwa ku ruhande twabonye ari kugenda abariza muri karitsiye, gusa ntabwo twamenye icyatumye igenda abariza muri karitsiye. Neden arıyorsun sen Ayşe Yılmaz'ı? Kuki uri gushakisha Aisha Yilmaz? Deki adres doğruysa Iyi si aderese bampaye. burada çalışıyor olmalı. Gusa ndabona aderese bampaye ifite ukuntu ihuriye n'aha ngaha, byanga byakorana n'aha ngaha. Aisha ari gushakishwa muri runo rugo, uje umushakisha ntabwo turamenya uwo ari we. Bwatinze, muzehe ruzopara hari agapapuro yahaye sasa muzehe Irigori. Sasa handitseho ngo Adani umuhungu wawe. Agapapuro z'amagambo ariho, hey! Umwana wawe Adani, umuhungu wawe, yanga byakunda Adani afite umwana w'umuhungu yabyaye hanze, gusa bikomeje kuba byabibanga, hey! Na muzagiye gupfa muzehe Mazi yapfuye ari ijambo agiye kuba yabwira Amani, gusa atarimubwiye. Hari n'urupapuro tubonye ngo umwana wa Adani, umwana wa Yirigori, uyu musaza byanga byakunda Yirigori cyangwa kimwe Dani, hari umwana w'umuhungu afite, byanga byakunda. Yirigori avayo sasa. Hey! Tumaze kujya ko uyu musaza ashobora kuba afite umwana wo hanze, umwana utazwi, ngo umwana wawe. Babanı kaybettin. Ndabizi wabuze papa wawe, gusa ni hafi yawe. Uyu musaza tumaze gukeka ko ashobora kuba afite umwana. Hey! Kurikira witonze, ibaza nawe rero. Babanı kaybettin. Wabuze papa wawe, wamupfushije. Ama Gusa ariko haba ben buradayım. Ndi iruhande rwawe. Kapı gibi Adnan amcam burada. Ndi oncle wawe, nzahora ndi iruhande rwawe. Senin Sinan'dan da Ferit'ten Kubera ko imbere yanjye de hiçbir farkın yok. Nta hantu utandukaniye na Sinani na Firiti. Biliyorsun değil mi? Mwembi iyo mubonye nkubona nk'umwana wanjye. Twamaze kubona ko uyu musaza afite umwana w'umuhungu. Bunu unutma hiç. Uramenye ayo magambo, ntuzayibagirwe. Çocukken hep buna inanmak istedim. Nyiri umwana nahoze nshaka kugira ngo mbyizere ko ndi umwana wawe, mbyizereremo. O konağın önünde Gusa igihe nabitekerezaga, iki oğlun gibi seni bekleyip njye n'abana bawe tugutegereje, kucaklanmaya tukaza tukaguhobera. Ama sağ olsun Gusa icyatumye, ikintu gishobora kuba cyatuma nshimira intare y'ingore, Azade teyze her nabaga nkwiyumvamo nka papa, seferinde bana kim nkakwiyumvamo nk'umwe mu muryango wanjye ukomeye cyane. olduğumu hatırlatırdı. Gusa intare y'ingore yanyibutsaga uwo ndi we, akanyibutsa ko ndi umwana w'umukene, umwana w'umusabirizi. Kolay değil. Ntabwo byanyoroheraga. Kolay değil. Ntabwo byoroshye. Evladın olmayanı evlat Ntabwo byoroshye kwitwa umwana w'umuntu utarakubyaye. olmayanı baba kabul etmek. Ntabwo byoroshye kugira ngo nemere ko mfite data, cyangwa hari umuntu uri mu cyimbo cya data kandi atarambyaye. Rero ntabwo nakwizera nka data. Adnan amca. Papa wanjye yapfuye, oncle Adani we, oncle Dani we. Bana ne kadar babalık yaparsan yap, insanın kendi kanından öz babası gibi Rero nta olmaz. muntu wamera nka data, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Dore ngo muzihararira uyu musaza twabasha kumenya ko aba afite umwana, gusa ntabwo turamenya umwana afite uwo ari we, ntabwo turamenya umwana abyara uwo ari we. Hey! Umusaza kuba ari kuzamura ukuboko kure kuri Amani, gusa Amani dore ngo aragenda karabaye. Wibuke amagambo Soyizi ajya gupfa yabwiye Amani ati byanga byakunda Amani azagira ikintu ukora Firiti. Firiti ni umuvandimwe wawe. Bino bintu birahurira. Kurikirana rebe, ibaze nawe rero, turi guhuza ibyo twagiye tureba tukabihuza n'ibyo turi kureba aka kanya. Ese birashoboka ko Firiti yaba avukana na Amani, bahuje papa wabo? Ibaze nawe, kurikirana rebe, ntabwo turasobanukirwa. Kurikirana rebe, rero ni uguhuza ibyo twabonye. Ayşe Hanım burada Ya bimeze biti Aisha? çalıştığını söyledi. Waje uvuga ngo Aisha akora ahangaha. Yok, bana demedi de Ntabwo ari njyewe. abime demiş. Ahubwo ni ko umuvandimwe yawe wanjye yambwiye, musaza wanjye, ati uyu mukobwa yaje avuga ko Ayisha akora muri runo rugo, ari umukozi wawe. Undi ati ntabwo ari njye wabitekereje, ahubwo ni musaza wanjye wambwiye ko Ayisha akora hano, ahakora ni umukozi wawe. Abimin şeyi de Ayşe. Ni umuvandimwe wanjye. Abinin neyi? Umuvandimwe wawe. Arkadaşı işte. Ni inshuti nyine ya Ayisha nyine by'aho ngaho. Arkadaşlık bu. Ni inshuti nyabakigutiwe na Ayisha, bahuriye kuki? Abimle şeyler onlar. Musaza wanjye. Neyler? Na Aisha nyine ni gutyo nyine gute se kandi? Dusobanurire. Seda? Ubucuti buri hagati ya musaza wawe na Aisha. Kumbe sasa ku bantu baje bahamagara Seda, uyu mukobwa waje tutaramenya uwo ari we, bamwise Seda. Ayşe? Aisha baraziranye bombi, yaje kumushakisha inzira yose. Ayşe Hanım arkadaşınızın kardeşi Aisha, iyi ni inshuti yawe, ni inshuti y'umusore muziranye. Çok merak. Iraguhangayikiye cyane. Merak etmiş. Burada çalıştığınızı söylemişsiniz. Ese ko wababwiye ngo ukora ahangaha? Biz de merak ettik. Ibyo byaduteye amatsiko, byatumye dutera gushidikanya. Ne iş yapıyorsunuz burada? None ngo ukora iki ahangaha, ngo waje n'ahangaha mu kazi? Kandi aho ngaho bazi ko hakuno Aisha ari hakuno nk'umugore gusa, ariko abandi bazi ngo Aisha ari hakuno muri Antalya ku bw'akazi. Yani aslında tam olarak öyle bir şey söylemedim ben. Ariko ntabwo nigeze mvuga ikintu nk'icyo ngicyo. None ko baje bagushakisha ngo uri mu Da, Urakaza neza. Hoş geldin. Ferit ben. Banyita Firiti. Ayşe'nin eşiyim. Aisha ni Ndi umugore we, ndi umugabo wiwe. Biz Ayşe ile kimseye haber veremeden evlendik. Ati twarimariye twifite ko twabwira buri umwe wese. No. Nyina Aisha twarimariye, ndi umugabo wa Aisha. Bakma lütfen. O Wihangane kuba tutarabamenyesheje mu nshuti za Aisha. tanıştığıma çok Ni memnun. byiza guhura nawe. Karabaye, nariye urabitekerezaho sha. Uyu mugore areba kure. Filime ira nta kindi cyaba ku ruhande. Aisha yazindukiwe, komeza nkurikire. Ya Kuki watubeshye? ne işler karıştı? Gute wakora ibintu nk'ibi ngibi? Bishoboka bite? Abim senin yüzünden hapis. Umuvandimwe wanjye ari muri gereza. Sen nasıl başka biriyle evlenirsin? Ni gute wasitima rero ndimo? Seda bak ben Va tuza Seda. mecbur kaldım. Nagombaga kubikora. Hala düşündüğün gibi değiliz. Hiçbir Kandi urabizi ngewe na Kazungu na mubano dufitanye uhambaye cyane. şey yok aramızda. Ne? Ntabwo nyina Kazungu twaturitanaga. Yanlamıyorsun. Twari inshuti bisanzwe. Sinzi impamvu wakwibwira ngo kuba Kazungu yarapfunzwe ngahita nkora mariage, nta kintu byaravuga kuri Kazungu. Diyorsun sen ya. Uravuga ibiki? Ya ifadende bile nişanlım demişsin. Basi wakajya ugatanga ubuhamya Ya ben onu ukavuga yuko basi arengana. kurtarmak için söyledim. Ariko navuze ko nzamutabara, Kazungu nzamukura muri gereza. Kocam Baha'yı biliyor mu peki? None umugabo wawe yabaze ibyerekeye na Kazungu, yabizi? Bilmiyor değil mi? Ntabyo azi, nta nubwo uzi umuntu bita Kazungu uwo ari we. Canım Mukundwa. sohbetinizi böldüm kusura. Ah, niba mbabangamiye uko mwaganiraga mumbabarire. Seda'yı güzel bir Gusa birashoboka yuko yerde ağırlasak birlikte na Seda n'uyu mushyitsi wacu twasangira hamwe twembi, bir yemek tukajya nko mu gahoteli keza, yesek diyecek. Tugasangira ko kurya, tukaganira na Seda umushyitsi wacu. Ya ni Filite ajya ngo bamwakire. Olur. Twaganira umwanya muto. Shube. Bekliyorum Ayşe. Ndagutegereje hanze Ayisha we, kambe gutegereje hanze ku muhanda. Ya Urebye haber vermeden evlendim diye çok kırıldım. Arandakariye cyane Seda kuba naramubwiye ko nakoze mariage. O yüzden gönlünü almam lazım. Rero byanga byakunda Çıksak olur mu? ndagira ngo ndeke nyine nawe tubuze tuganire hagati yanjye nawe turi babiri, sibyo? Ibyo bya hoteli biraza nyuma, reka mbanze nganize Seda niba baratuza. Ne olmasın canım? Urumva nabyanga mukundwa, ntabwo bishoboka. Şirkete geçerken sizi bırakayım. Olur. Nta kibazo, muraza kuhamenyesha mu nyuma yuko mva muri kampani, uraza kumenyesha mu nyuma, mugende muganire. Ya ati impamvu yarakaye Seda. Hadi gidiyoruz. Twendereye tugende. Karabaye, hey! Byanga byakunda na Firiti nawe ntabwo ari umwana, ibyinshi ababizi. Lan oğlum git! Hagarika kumbwira ayo magambo. Lan söyleme bana lan! Oya wibeshya. Kazungu ntegereza, byose nabyumvise iby'uwo musore. Kulaklarımla işittim. Byose nabyumviye n'amatwi yanjye. Can diyordun. Ahamagara umusore ngo ni umugabo wiwe. Bırakmam onu. Kandi ntabwo azigera amusiga ngo azamurwanirira. Byose nabyumvaga. Umukobwa yarimariye, Aisha yarimariye. Birini bulup evlenmiş. Yacuze agiye muri gereza atayimariya adakora mariage. Kazungu imageragere, nta kindi cyabaye. Benim canım kızım benim. Ati mwana wanjye w'igikundiro, ntibwatinze. Biliyorsun değil mi? Ese wabuze uburyo ngukundamo cyane papa? Ndabizi nkunda cyane. Evde görüşürüz. Papa gatoze gusubira mu rugo, sibyo cyane mwana wanjye? Ya sinari afite umwana w'umukobwa papa camo. Gittim. Cyane ndagiye, bye papa. Ndeze ku ruhande sinani ikindi cyabe ku ruhande yaratwaye umwana ku ishuri, bimeze bite? Kurikira rebe rero. Hey! Sinani. Ebru? Ari hakuno hari uwo yabonye. Karabaye, hey! N'uwo wabonye ku ruhande yikanga amakuramo rinete. Sinani baziranye gute? Sinani yikanzemo. Karabaye, uyu ninde? Ni mundoke, bimeze bite? Ya şu işe bak. Ndakubonye ndatungurwa uri mu asekamo. Karabaye, kobwa nawe asekamo. Ben... Yani seni buralarda Yigukubita amaso insenungurwa. şaşırdım. Bishoboka biti n'ubu ntabwo nabyizera. Ben de. Ni njyewe bande, ni njyewe, ntawe ntugatungurwe, ni njyewe uhuye nawe. Uyu mukobwa ni muntu ukiri imbere ya Sinani. Kumbe Sinani hakuno hari uwo yabonye. Ebru? Ebru. Karabaye, mukobwa uri hakuno amwita Ebru ya. Sinan? Sinani bisa nkaho baziranye. Sinani dore ngo aratungurwa, bimeze bite? Şu işe bak. Dore ngo Sinani aratungurwa, mukobwa nawe asekamo ya. Mvugije ukuri. Görünce biraz Kuba nkubonye hanga ndatunguwe, birantunguye cyane. Ben de. Bande nanjye ndatunguwe kuba nkubonye hanga ndatunguwe. Imyaka yose, imyaka myinshi. Nasıl şimdi Imyaka irisunitse, waragarutse uturutse Öyleydi ubu muri Germany, evet. mu Budage, hoya. Ama artık buradayız. Niho naturutse gusa aka kanya ndi hakuno. Değil mi? Yani temelli mi? Evet. Meze neza cyane. Hatta oğlumu yaz okuluna yazdırdım. Nanjye ndi hakuno kurashisha umwana wanjye. Çocuklarla kaynaşsın diye. Kandi ameze neza, mfite umwana w'umuhungu. Benim kızım da buraya gidiyor. Nanjye nshaka umwana wanjye. Hep kızın olsun Yazanye umwana ku ishuri. istiyordum. Igihe cyose ari kuzagira umwana w'umukobwa, ndabyibuka. Igihe cyose wifuzaga kuzagira umwana w'umukobwa, ndabyibuka. Ya, bisa nk'abo bombi kuri babiri hari amabango bafitanye, hari amateka bafitanye. Annen nasıl? Mama wameze ate? Karınla anlaşabiliyor mu bari? Umarım istediği gibi bir gelin bulmuştur. Nizere ko mama yabonye umukazana yahoze yifuza ubuzima bwiwe. Uravuga ibiki? Nizere ko mama yabonye umukazana yifuzaga kugira ngo abone gute. Bisa nkaho hari byinshi inyuma. Ese basi wowe aho wagiye warishimye, wagize ubuzima bwiza? Yol Ndavuga nyine memlekete dönüş yani. nyuma y'uko dutandukanye. Derse gitsin memleketinin yeri hep Oya, nta kibazo, meze neza, nta kibazo mfite, navugisha ukuri. Neyse ben gideyim artık. Ese nyamara nagenda sinani. Görüşürüz. Reka tuzongere dusubire, nta kibazo, tuzongere dusubire. Karabaye sinzi ya dore ngo aracumuka, dore ngo arihirika. Bimeze bike kuri kino rebe sinari yarebye, bisa nkaho bigeze kubaho i couple, nyina akamubinga, nyina agafata uyu mukazana nawe nshaka. Tubaye kwa Amani mu rugo imuhira kwa Amani ya, ibyo babyita gukaraba intoki, babyita gukarabya intoki ya. Sasa ku ruhande n'ahandi naho ku ruhande aza gukaraba intoki, baje gushyingura, icyo bita kumanura amaso, ahandi avayo bapfa bambara imikara, bigaragaza agahinda, bigaragaza no kwijima ya. Handi asanga hakuno zaziri hakuno twaketse ko nashobora. Ne gibisin maşallah. Ko bisa nkaho uri kwitwara nkaho uri umukazana muri uru rugo ra, uri kwitwara nkaho uri umukazana muri runo rugo. Arkadaşına yardıma geldin herhalde. Dostluklar böyle günler için değil midir Hasi urumva kuba naje, kuba naza gufasha inshuti yacu. anneciğim? Arumva hari ikibazo handi. Evlilikler gibi yani. Ahubwo ndibaza ko utari kuza gufasha Amani. Fırsat fırsat diyorsun. Hari ikindi kintu ndi kubona cyakuzanye amaso yawe ra, kazi keza kuraje. Bisa nkaho uri hakuno akunda Amani, uri hakuno bisa nkaho akunda Amani. Bimeze biti? Kurikira rebe Amani we hari uko abandi bakaraba intoki, we afite agahinda kenshi. Mwa bantu mwe, gupfusha umubyeyi ni agahinda, ni kwa kubura akabura ntikaboneke, kwa kubura utazongera kuhabona mu buzima bwawe. Sasa ahandi haza hakuno. Kötü gününde yanında olmak istedim ama neyse Nakifuje kuba ndi iruhande rwawe ki Betül muri iyi minsi mibi. burada. Gusa ariko Kızı çok Bituru ari hakuno iruhande rwawe. Uriya mukobwa bamwita Bituru, uriya umwibwe muri The Secret bamwita Tugushi, ubu uyu munsi yaje ari Bituru. Kötü gününde yanında olmak istedim ama Ubu aka kanya nakifuje kuba ndi iruhande rwawe neyse ki muri iyi minsi mibi y'agahinda. Betül burada. Gusa ariko ni byiza kuba Bituru ari hakuno. Kızı çok umutlandırmışsın. Birasa nkaho Bituru umwizeye cyane. Kendini göstermek için her şeyine koşturuyor. None ari hakuno iruhande rwawe nyuma y'ibibera byose yangije. Ne oldu, kıskandın mı? Utangiye gufuhira Bituru. Betül'üm Utangiye kumufuhira. kıskanacağım. Ni gute nafuhira Bituru? Hiç değişmeyeceksin değil mi? Ndabizi njye mu buzima imyaka tumaranye ntabwo ujya uhinduka. Ne tutacaksın, ne bırakacaksın. Narakuretse igendere. Yaklaşınca panik olacaksın. Nta mpamvu yo guhangayikira nka kintu ni data. Ne zaman gelmek istesem kaçacaksın. Igihe naje ngusanga warampunze. Hı? Rero icomokere tu. Ben Ntabwo nyiguhata buraya destek ariko için nshaka bazi kuba nagufata mu mugongo. diye Sinzi impamvu utabyumva. Desteğine ihtiyacım yok. Ntabwo ngukeneye. Asıl şefkat arayan sensin. Yenildin. Igihe ushaka abana ufata mu mugongo. Karabaye Amani tuzi ko amukunda none atangiye kumwihakana. Icomokere tu. Umukobwa kuri nawe azi intege nke z'abagabo. Burya ngo hari umukobwa umenya ko wamukunze, agakoresha iryo banga yamenye ko wamukunze kugira ngo akushire hasi. Kim yendi beni? Ese ubundi ninde watsindiye? Uribwira ko ari nde watsindiye? Sen mi yendin? Ni wowe? Ferit mi? Ni Firiti se? Yoksa Ayşe mi? Cyangwa Kime yenildim ben? Uribwira ninde uzahomba, ninde muhombyi imbere y'amaso? Ne oldu? Uribwira kigiye kuba cyakurikirana iki? Heyecanlandım. Iki kigiye gukurikirana iki? Hande! Handi. Defol git. Va imbere y'amaso yanjye, genda Hande. Okay. Gidiyorum. Reka ngende, ntacyo bitwaye. Ama kapısında köle olacağım birine Gusa ariko igihe kizagera nyine uzicuza tu. kapıyı gösterdiğim için Ndabizi, iminsi mike pişman olacağım. nakubona ku muryango wanjye uri kumbonamo ikindi kintu kidasanzwe. Handi aricumukira, ntagahata uhata ni Firiti. Gusa arabizi ko Amani amukunda, yakora byose ku bwe. Amani ku ruhande bimeze biti? Iya, reka dukomeze rero, kurikira rebe. Hey! Nta kindi cyabaye, Aisha dore ngo aracomoka ya Amani, ntago agikeneye Handi habe na gato. Bimeze bike, ntago akimukeneye, nta kindi cyo ku ruhande rero. Ibaza naba rero ari hakuno, hari SMS yakiriye Handi hari. Efendim Azat. Ndakumva Ntara y'Ingore. Bene Ntara y'Ingore bafitanye umubano shawo, bafitanye umubano wo ku rwego rwo hejuru. Nta kindi cyo ku ruhande rwo hakuno. Anneme oğlun hapiste diyemedim. Ese kuki utigeze mbwira? Ntabwo nigeze mbwira mama. Wumva amagambo yitonze kugira ndebe. Ibaza nawe rero, Seda na Aisha bagiye kuganira ku ruhande bashaka. Anneme oğlun hapiste Ntabwo nigeze mbwira mama diyemedim. ko umwana we yapfuye. Seni gelip alırım gider beraber söyleriz diye Muri make niringiye wowe düşünmüş. ko twembi tuzagira ikintu dukora tukabimubwira twembi. Ne yapacak duyarsa evlendiğini? Haberim yüzünden hapiste, evet. None aka kanya ukimara kuba mariage, umuvandimwe wanjye wacuze umaze kujya muri gereza, ubu dukora mariage. Ama niye Ndabizi. anlamıyorsun Seda? Kazungu ari muri gereza kubera njyewe. Aa, öyle bir şey yok. Sinzi impamvu utabyumva. Ya biz Baha'yla Turi inshuti njyewe na Kazungu gusa. arkadaşız, dostuz, kardeşiz. Kazungu ameze nka musaza wanjye, nanjye nkamera nka mushiki wiwe. Ntabwo nyina we twakundanaga nk'uko yitwaraga nk'aho dukundana, akanyitaho kubwira kitu cyose. Abantu benshi bari bazi ko nyina we dukundana, na mama we yari azi ko njye nawe dukundana, kuko yambwiye ngo yaramuporopoje, yabwiye nyina ngo azamwereka umukazana. 18 yılla yargılanacakmış. Uzi ko Kazungu Haberin var mı senin? bamukatiye imyaka 18? Kazungu yakatiye imyaka 18. Ya. Imyaka 18. Yaraladı adam ölmüş. Cyane, ubuzima bwe bwose bugiye kwangirikira muri gereza. Avukat Naguhamagaye umusebe ejo dolaşır. usanga telefone Yanına geleyim de ne yapalım? wayikuyeho. Biliriz N'umwavoka arahamagara diye bir konu- usanga telefone wayikuyeho. Dedim ama sen çoktan kaderine terk etmişsin None ugiye gutuma abimi. musaza wanjye apfira muri gereza. Karabaye, imyaka 18. Ya. Cyane, bamukatiye 18. İkizi. 18 niyo bamukatiye muri gereza. Seda! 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 Seda, hagarara! Kumbe sasa kubona bisa nkaho wakurikiye, ari gukurura amakuru nawe ubonye. Kurikira, kurikira rebe ijambo ku rindi. Hey! Karabaye, sinzi. Seda! Seda! Hari uwakurikiye, uri kugenda akurikira amenya ibijya mbere byose, byanga byakorerejwe nandi. Baze nawe kurikira rebe. Seda dur! Seda, hagarara! Uretse kugenda. Sakın. Ntuzongere gutinyuka. Sakın abimin kafasını daha fazla Ntuzongere gutinyuka na rimwe. karıştırma. Umuvandimwe wanjye yagiye muri gereza ku bwawe, musaza wanjye. Bimeze bite? Kurikira rebe. Olsun istemedim ki. Ntabwo nakwifuje ko byose byakabaye. Umusaza uri muri gereza, wibuke yagiye muri gereza kubera gutabara Ayisha, nta kindi cyo ku ruhande rero. Ibaze nawe, arangiriza ku ruhande afata agatelefone agira uwo ahamagara. Ahamagaye nde? Bimeze bite? Avukat hanım merhaba. Ati munyamategeko. Ben Ayşe. Baravugana na Ayisha. Bahan'ın haberini yeni öğrendim. Ndashaka basi amakuru Telefon- aturutse kuri Kazungu. Telefone yanjye yari imaze iminsi itameze neza, yarapfuye. Ona ulaşmasını sağlayabilir Gusa aka kanya nagira ngo muze Istiyorum. na Kazungu tuvugane, ndagira ngo rwigineho tuganireho. Nkeneye kuba navugana na Kazungu byanga byakunda mu buryo bwihutirwa. Kazungu tuvugane. Nta kintu ku ruhande, amenya ko inshuti ye magara bamukatiye imyaka 18. Uzi imyaka 18? Aha. Hoş geldin Azade anne. Murakaza neza. Sasa ku ruhande. Kusura bakma geciktim. Ihangane niba nakererewe, nariye ngorewe. Geldim sayın. Oya, nanjye nibwo nyahagera, ntabwo wakererewe. Davet edecektim ama yeni ortaklıkla Nshatse kuba nagutumira muri make kuri kampani. ilgili işler uzayınca Gusa ariko ndavuga ati nzu duhurira ahangaha. bakmazsınız. Ntacyo bitwaye, gusa nakererewe. Durum. Oya, ntacyo bitwaye. Hayırlı olsun Nanone ortaklığımız. ndashima umubano mwiza dufitanye njye nawe, urakoze cyane handi we. Ben malum durumdan dolayı biraz çekiniyorum görüşmeye. O kızla Ferit'i yan yana görünce çok kötü oluyorum. Gusa nyine impamvu nyine mbanje kuba naza ni ukuri numva naba nishimye iyo mbona Firiti n'uriya mukobwa bari kumwe, biba bimbangamiye cyane. Seda diye bir arkadaşı geldi. Uyu munsi hari umukobwa w'inshuti Ona. ya Aisha yaje mu rugo imuhira. Ayşe'yi Sancakzade'lerde Aza avuga ko Aisha çalışıyor sanıyor. akora hariya nk'umukozi, afite ameze nk'aho hari ikintu inshingano zindi zamuzanye, atari urukundo rumuzanye kugira ngo abane na Firiti, ahubwo yaje nk'umukozi afite izindi nshingano zimuzanye. Ayrıca söyleyemediği Namubajije bir şeyler vardı. gusa ariko ntacyo yigeze avuga. Ben de Kerim'i taktım peşlerine. Ariko nohereje uwo bita Kirimu, umwe mu bapagasi banjye nizera cyane, umwe mu bantu nizera cyane, ajye gukurura amakuru ambwire wa muntu twabonye yoherejwe, wa muntu twabonye akurura amakuru kiriya kintu cyose hagati ya Aisha na Seda yoherejwe n'ahandi n'intare y'ingore, amakuru yose aba yakurura karabaye, hey! Bugün Ya. Kapı Seda diye bir arkadaşı geldi konağa. Yaje avuga ko akora Ayşe'lerde çalışıyor sanıyormuş. Ayrıca söyleyemediği bir şeyler var. gusa nta kintu yavuze. Ben de Kerim'i taktım Nyuma y'uko nta kintu avuze, nahisemo kohereza Keremu peşlerine. kugira ngo abakurikire amenye ibijya mbere. Nasıl ya? Mana nyagasani, bishoboka bite? Ben eminim bu evlilik gerçek. None nizere ko iriya mariage bakoze atari iya nyayo. Herhalde düğünü. Bisa nk'aho ari agakino bari gukina. Seni gerçekten o kızla Firiti, humura, ntabwo yigeze agutenguha. aldattı mı? Uriya mukobwa ari hariya mu gakino ari ukugira ngo ushushanye nk'umugore. Ben onu tanırım. Inzu umwana wanjye neza Öyle bir şey yapma. katakwishyingirwa kari agakobwa, ndabizi kandi namenye mbere y'uko mariage wa munsi biba. Değil. Ntugire ikibazo. Hiç kimseye yapmaz. Umwana wanjye ntabwo yabikora. Kıza da aşık Ndabizi neza ko batigeze banaryamana. olmaz. Kandi ndabizi neza ko umwana wanjye adakunda kari agakobwa, ntabwo agakunda. O kızla arasında gerçek bir şey None ntakiri hagati yok. ya Firiti n'uriya mukobwa. Yalan hepsi. Ibiri kuba byose ni ibinyoma. Peki ya sen Hande? Cyane, byose ni ibinyoma. Ese none wowe Handi, bimeze bite na Firiti? Ubundi mwapfuye iki? Ferit'e böyle bir şey yaptı. Ese hari ikintu waba wakoreye Firiti kikaba cyaratumye yihorera bene kariya kageni, bigatuma azana undi mukobwa muri mariage? Iki cyabaye, sobanurira. Hari icyo wakoreye Firiti cyaba kidasanzwe cyatumye Firiti yihorera bene kariya kageni? Şeyi nasıl yakıştırırsınız? Ese uribwira nakora iki nareye ingore? Çocukluğumdan beri Ferit'i istiyorum. Urabizi, Firiti nakomeze kumukunda turi abana kugeza n'isaha, ndamukunda Firiti. Karış- Iki naba narakoze? Mi bilirsin. Yok diyorsan Nta kibazo, urabizi njyewe nizera bwa nyuma ni umwanzuro urafashe. her şey daha kolay Niba ari uko biri çözülür. uvuze hoya, ndacyari ku ruhande rwawe, humura, nta kosa njye nakoze. Yani kız Seda muammayı çözebilir. birashoboka yuko yadufasha muri uyu mwanya, yatubera uwadufasha. Bence de. Nanjye niko byumva, numva ko Seda yadufasha, iriya nshuti ya Aisha yadufasha kuri muri uyu mwanya tukamenya ibijya mbere. Kahve içer misin? Ese urashaka nawe ka cyayi? Cyane rwose, kadusangiremo. Bimeze biti? Bifashishe Seda, Seda yabafasha. Mugoroba mwiza. Sasa ku ruhande sina n'ahari hari uwo yahuye nawe bamwita Ebru. Uwo yahuye nawe uyu munsi, umukobwa bita Ebru. Bimeze biti? Bisa nkaho bari basinye kera. Sasa ku ruhande nacyo gihe bimeze bite mvane asa hakuno ahangaha ni mu kazi muri company, muri sosiyete. Hayırdır? Man, imeze bite? Amakuru utameze neza? Ben de. Hari ikidasanzwe? Şey- Wapi man, imeze neza, nta kirenze man, imeze fresh tu, ntari bito usekamo, nta bintu byinshi hasema. Ubundi uri umuntu nyabagiko ufite utubangumisha. Ebru'yu gördüm. Uyu munsi nabonye Ebru. Ebru'yu. Ebru. Neden kesin dönüş yapmışlar. Shamani, uzi ko ibyabaye man? Ebru amanamiriya Okulu var ya. yapfuye man. Çocuğunu da oraya yazdırmış. Kandi asigaye afite umwana. Allah Allah. Mana nyagasani, afite umwana w'umuhungu. Ee? Ne hissettin görünce? None wiyumvisha uti igihe wamubonaga Ebru? Da bir şey hissetmedim. Niki kintu nakwiyumva man, ntabirenze. Ne bileyim oğlum, insan yine de bir garip oluyor ya. Numvishe nyine meze nk'umuntu sinzi ibintu bimbayeho, numva ibintu by'ibinyabinya birazamutsemo, ngira ngo nkubiswe n'inkuba man. Hani Urabona hari igihe kirekire zaman sonra bir tanıdığına kavuşursun ya. Ya. Ariko uyu munsi Bir şey birikti. ufite umuryango, byose byagiye ku ruhande. Ona böyle anlatmak istersin. İşte benim başıma şu geldi. Ahubwo ibyanjye tubiveho, mbwire ibyawe bimeze bite. Bir oldu. Sonra uzun uzun susarsın. Washyize ubigira ibanga aho ukaza ushaka kunkuramo amakuru, bimeze bite? Yani öyle de değil de biz sadece merhabalaştık. Gito nahuye nawe twasuhuzanyije gusa, nta kindi gusa, ntabirenze, twasuhuzanyije biba ibyo ngibyo gusa. En güzel yıllarını None Ebru geçirdin abi onu. mwagiranye ibihe bitazigira byibagiranwa habe na gato. İçimdeki kocaman sessizliği fark ettim, anladın mı? Niyo mpamvu nanjye n'uyu munsi namubonye ku by'ukuri byanze. Ese ubu ndinde? Ferit. Firiti, ndi muntu ki? Ndi muntu ki? Ndeba muvandimwe, ndeba. Meze nkaho napfungiye mu kobo. Dinleyenim yok benim. Bir tek sen varsın. Ntabwo nanjye namenya ibijya mbere, ntabwo buri wese uwo ndi we. Ese ni muntu ki? Şey de değil böyle Ese düşünüyor yani aşk. uru nibwo natekereza ko arirwo rukundo. Öyle bir istek de değil, öyle bir arzu da değil. Ni iki? Başka türlü bir şey. Ibi namenya ari ibiki? Böyle Cyangwa neyse saçma. Nta bwenge mfite. Bakma bak. Iyo mvuga ni za sacima, nta bwenge buri mu sacima, ni ikintu kitarimo ubwenge cyangwa kimwe, ibintu by'ubugoryi. Sen ne yaptın? Ayşe ile nasıl gidiyor? Anlat. Ubundi we na Aisha mumeze bute? Ubundi tujye ku ruhande rwa Imani, reka kunyurana nawe kankurira hariho na Aisha imeze biti? İçimdeki kocaman sessizliği unuttum desem. Ese uri kwibwira ko umuntu yakwibagirwa ute amarangamutima yo muri we cyangwa urukundo ruri muri indani? Umuntu yarwibagirwa ate? Kardeşim benim. Burya ngo niyo umuntu mukunda bya nyabyo ugashaka kubyirengagiza, ubwonko burabikwibutsa n'umutima ukabikwibutsa. Iyo umuntu mukunda bya nyabyo ugashaka kubyirengagiza, umutima ukwibutsa ko umukunda, ubwonko bukakwibutsa ko umukunda. Ibyo wakwigira byose n'amaraso yawe aba abizi neza ko ufite umuntu ukunda. Nya. Sasa ntibwatinze, twigarukire ku ruhande, ibaza nawe rero aho Aisha ari, yikundira udutungo tugufi shaho, yikundira udutungo tugufi ya bwatinze. Ahari hari uwamuhamagaye. Baha sen misin? Ndakumva kazungu, umuhamagara Seni kazungu. bekliyordum. Nari ntegereje kuza kumpamagara ni mageragere, umunyamategeko yabimbwiye. Dur dedi sıra vardı anca geldi. Ushaka kuba wavugana nanjye cyane, ni byiza kumenya uko umeze. Konuşmak istedim. Nifuza ko nakuvugisha, meze neza. Sen evlendin mi? Ese kuko ibintu mvishe kuko ni bya Aisha wakoze mariage? Bunu benden duymanı istiyordum. Nakifuje ko basi wazamenya ubikuye kuri njyewe. Duymuşsun. Gusa ariko wowe ubwawe niwe wabimenye, wabyimenyeye. Hapiste zaman Ubu aka kanya ndafunzwe. sadece seni düşünerek geçiyor Gusa aka kanya nubwo mfunzwe, biliyor musun? igihe cyanjye cyose mba ntekereza kuri wowe. Ndabizi ibyo urabizi. Ubu ndi muri gereza, aka kanya nubwo mfunze mba ntekereza kuri wowe. Amaze kumenya ko yakoze mariage kandi kazungu amukunda cyane. Senin niyetin ne Ayşe beni Ese ni iki wakoze Aisha? öldürmek mi istiyorsun? Ese Aisha kugira ngo mpfe? Uragira ngo niyahure? Kazungu, oya. Baha bana böyle şey... Oya, ntabwo wakwiyahura kazungu, oya, utiyahura. Oya, ntubikore. için hapse girmemi mi bekledin? None sasa amakuru nakiriye Ben sana kugaragaza yuko wakoze mariage si ibigaragaza ko wanengushye. Gucunga ngiye muri mariage pasaho kugira ngo ntegereze dukore mariage ugahita ukora mariage. şey yapmadım. Oya, ntabwo nagutengushye. Bir kez bile umut vermedim. Kubera ko ntabwo nigeze ngusezeranya ko nyine tuzakora mariage, kandi ntabwo nigeze nkubwira ko ngukunda kazungu we, wimbeshyera, ntabwo nabigusezeranyije mucinya. Niko kigoryi umenye telefone narangura igihe ngo nivugishirize no mu rugo ubite byawe warakaza shawe umukobwa muri iyi ndobo. Sen Kapiruri kwata bukwasi ni mageragere boxi tuza. Hey, baza gutabara, ubuzima bwanjye burangiritse. Bamujugunya hakuno, bamujugunya mu kobo yego rya hakuno. Zaza ku ruhande hari bapfa kurira, ubuzima bwanjye burangiritse, ndimo gupfa numva, ndimo gupfa numva. Ari muri gereza kuko umukobwa sasa bapfa kurira ikigoryi ufunga umunwa. Dinleyeceğiz lan burada. Uribwira ko angana umuntu ukumva kigoryi, haguruka. Yat lan sen de. Haguruka, menya ahantu uri. Sakın sesini çıkarma. Nukomeza kunsakuriza, Kafanı patlatırım senin. wikomeza kunsakuriza wa mwana we. Umuntu ahangaha bafite ibibazo by'iburaza ahangaha uzana imikasiro ngo bakwice ubuzima kafiruni kapfe. Dore bapfa kurira nkakurya uri mu mbisi ugatsindwa, nkakuryana n'ubutumbwe n'amagufwa byose ngo bihekenye. Abagabo rero hakuno muri gereza nta mikino baba bafite, wowe urakina nta mikino. Abagabo rero hakuno baba bifitiye, reka reka, urumva ikinyi ry'inyanga kari ikenya karimire. Aisha, Aisha, ntibwatinze tugaruke hakuno haza ku ruhande aho Filitari yaje kureba Aisha. Aisha. Ağlıyor musun sen? Uri kurira? Ne oldu? İyiyim iyiyim. Oya, ndezwa neza, meze neza. Var bir şey. Bisa nkaho ari kidasanzwe. Onda sesin kötü geliyordu zaten anlamıştım bir şey olduğunu. Kubera ko ijwi ryawe kuri telefone numvaga bisa nkaho ari icyabaye. Seda nerede? Seda ari he? Seda naride? Seda ari hehe? Gitti. Niye Seda gitti, Seda yagiye. gitti ki? Kuki yagiye? Misafir ederiz biz de ağırlarız Nari ndi gutekereza ko ari umusafiri wacu, safiri diye düşünmüştüm. nari ndi gutekereza ko ari umushyitsi, safiri ni umushyitsi, nibira ko ari umushyitsi twagize maze. Ne oldu? Nodo niki cyabaye kugira ngo agende? Iki cyatumye agenda? Ndibaza icyatumye agenda. Canım Baha'dan haberi var mı? Ese yaba azi ibyerekeye n'umugabo wawe? Amagambo yibuka, amagambo yavuze mu mwanya muto, azaba aguye gitumo agasanga bari kuganira. Wa munsi aza akubwira, tugende muri hoteli tujye gusangira akantu. Kocanın Baha'dan haberi var mı? Ese umugabo wawe yaba azi ibyerekeye na Kazungu na Bahashi? Onu yakan bir şey var. Bisa nkaho muri make hari ikidasanzwe muri we giteye agahinda, hari ikidasanzwe kirimo indani kiguteye agahinda. Yeah. Çok üzülüyorsun. Ndabizi urababaye Belli oluyor. cyane, ndabibona ufite agahinda. İstanbul'da bıraktığın bir kalp yarası mı var ya? Bisa nkaho ari ikintu kidasanzwe wasize mu murwi wanyu kikuri ku mutima kandi kiguteye agahinda, bisa nkaho ari ikiguteye agahinda gukomeye cyane wasize mu murwa karabaye. Ya arkadaş hem Ariko wibuke nk'inshuti ye sözleşmeye nal gibi mu masezerano twagiranye soru sor kugira ngo nkubere umugore wa pirate muri mariage, Yok yazdım. ntabwo twigeze tugirana amasezerano Duruyorsun hem yo kujya umbaza ibibazo wishakiye, sibyo? Yeter ama Menya aho ugarukira. Ya. Ndakwiyemye kukumbaza ibibazo byinshi. Tamam kızma, özür dilerim. Hasi ndakurakaje, basi niba nkurakaje mbabarire. Ya nasıl kızmayayım Ni gute ntarakara? Ya. Ibyo nkubwira sibyo? Ben anlaşmaya uymak için Menya amategeko Dışıma tek- nibyo twumvikanye. bir kelime edemedim. Urumva? Senin sorularına çat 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 cevap Ntabwo mfite ibisubizo byo kugira ngo usubize ibyo bibazo byawe byose umbaza. Soru sorma. Reka kumbaza ibibazo, ndakwiyamye wimbaza ibibazo byinshi. Etme. Meze neza, ntugire ikibazo. Hayatımıza Iyi mu merak etme. devam edebiliriz. Tamam. Rwose turakomeza kuvuga ibintu, dukomeze dutambuke tugende rero. Söz veriyorum. Ndagusezeranyije Bir daha sana... ntabwo nzongera kukubaza ibibazo, sibyo? Hadi şu gözünün yaşını bir Oya, kandi disubirira mama gikobwa Kirere. wirira. İstemiyorum iyi. Sinshaka kugira ngo mbanagure amarira, ndakwiyamye, ndekura umukobwa ara. Peki. Hasi niba ubishaka. O zaman izin Basi verirsen kangujyana ahantu heza. seni güzel Nugera ahantu heza basi bir yere götürmek haratuma agana ufite kagabanyuka, ujyane nk'ahantu heza ngusohokane ahantu hambere mu gihugu. Keyfin yerine gelir Amafaranga ari kuri firite, amafaranga ni nk'inda kuri Kazungu, nta bintu byinshi. Belki. Basi araza gutuma mumera neza. Firite afite umutima mwiza, ntari ibindi byiza mwa bantu mwe. Inka nyiri kubabwira ndakwiyamye, barakubeshya. Uyu mukobwa di ni uyu mukobwa se filime nta kintu cyabaye. Kazungu imageragera ahari, dore Kazungu imageragera ahari, agahinda afite shawu yakurya uri mubizi umumenyereye kumva ngo umuntu yabaye ikihebe, ngo umuntu yiyahuye, ngo umukobwa yamwanze, nta bihera arimo igereza kubw'umukobwa. Dore bapfa kurera. Kalk hadi kalk. Ese Kalk. Niko sha. Benim buradan çıkmam lazım, bana bir akıl ver. Niko bapfa kurera, wamfashije gukamenya igitekerezo uburyo nasohoka muri gereza man, nshaka kugira ngo ncike muri gereza, mfasha uburyo nasohoka muri gereza bapfa kurera we. Sana bir akıl vereyim. Nshaka kugira ngo usohoke muri gereza. Bana akıl ver. Bani bapfa kure, mpa igitekerezo, mpa igitekerezo rwose, igitekerezo man. Sana akıl vereyim. Ntabwo ufashe sha, akuraho icyuma bapfa kure, nta bintu byinshi. Bana bak Reba amaso yanjye. lan. İkidir beni uykumdan uyandırıyor. Umaze iminsi 2 wirirwa usakuza unesha umutwe. Üçüncüsünü de yaparsan seni delerim haberin. Wongera kugira ikintu ukora nzagukata ingoto, wirirwa unsakuriza. Ona mı gidersin? Niba ushaka kugira ngo ugende urajya muri morgue, urabivanga uri umupfu. Wumva amagambo witonze, kugira ngo usohoke muri gereza, usohoka muri gereza uri umupfu. Bana bak ulan. Reba amaso yanjye. İkidir beni uykumdan uyan. Umaze iminsi wirirwa umokera, Üçüncüsünü wirirwa usakuza. de yaparsan seni delerim haberin olsun. Niwongera kuhangira kunesha umutwe nagutera icyuma, njye nta bintu byinshi. Artık yavukluğuna mı Niba ushaka kugira ngo uvange aho usohoka muri gereza gidersin? urabanza ugiye muri morgue, cyangwa mo kimwe usohoka muri umupfu. Hastaneye mi gidersin? Cyangwa mo kimwe ujye mu bitaro ujye kurwarirayo. Yoksa mezar Niba wonyine wabona uburyo uracikira muri gereza nujya muri bitaro byonyine ufite nk'igikomere runaka, cyangwa mu kimwe ufite ikindi kibazo. mı gidersin? Cyangwa mu kimwe uri mumva wapfuye, nibwo urajya urasohoka ahangaha, wasohoka uri umurwayi cyangwa uri umupfu. İndirme lan beni. Kandi ntukomeze kunsakuza wakikora wakina gaze we civilian, umuntu bamukatiye urwa burundu kubera kwica abantu, wowe ukaza ahangaha uzana imikafiri ngo bagukatiye utwaka tungahe? Kubwira umuntu bakatiye urwa burundu ngo bagukatiye imyaka 18 aba yumva yanakuri gaze, uri kuzana ahangaha ibintu by'ibikoma. Sasa mu bwato ku ruhande hari amakuru yazanywe. Wibuke uyu mupagasi niwe wamutumye ngo amenye ibijya mbere. Tamam Kerim. Urakoze cyane, wacomoka wagenda. Uyu ni wa mupagasi wari watumwe. Meze biti uyu mugore afite abapagasi yo. Sultanım. Mama, mama. Oğlum. Sultan, mwana wanjye. Gün ama müthiş değil mi ha? Havada esiyor. Mis gibi. Mama w'igikundiro. Ferahlık var. Mwana wanjye. Bakalım seninle Mwana wanjye icare. süvari içelim. Ay, Tuhamagare Ayitani. Ayita karame. Hanımım. Ndakumva mabuja. iki süvari yap. Njye n'umwana wanjye tuteguriye ka cyayi. Sofra hazırlayın. Kutlama Ya. var. Kandi utegure no ku meza kuraza kuba twaserebura. Tabii hanımım. Kutegura muze kuba mwategura ameza ku mugoroba ahagije n'ibinyobwa bihari, ibindi birenze tuza kuba twaserebura. Neyi kutluyoruz? Turaza kuza guserebura ikinyogokuru we. Gel şöyle gel. Kuzukuru ngwino, kuzukuru ngwino. Diyoruz. Turasiraza kusereburira iki? Yeni şirketin genel müdürü oldun. Ati papa araza kuza kuba yabaye CEO, muri make cyane araza kuba yabaye diregiteri w'ikigo, karabaye. Oldu mu iş? Papa agiye kuba diregiteri. Çok sevindim. CEO, karabaye. Imana nyangasani, papa agiye kuba diregiteri we. Yarın Agiye kuba umuyobozi uhambaye cyane, umuyobozi uhagarariye ikigo. toplantı var, daha ortada bir şey yok. Mwana banjye, ku munsi w'ejo nibwo biraza kuba banura. Olmuştur olmuş. Cyane. Oldu kızım oldu. Toplantı falan formalite. Ndabizi, papa ku munsi w'ejo Heyecanlı. haraza kuba yabaye diregiteri w'ikigo ya. Sasa ku ruhande hari ubirebera aho hafi, ni Dani. Dani byose aba abirebera aho hafi y'irigori. Babaannemi melekler mi? Nubwo ku ruhande asangire ka kera n'umuhungu we. Afiyet olsun. Murakoze cyane. Getireyim mi? Koş Zana Koş. kameze nko guterekaho. Getir. Mukakawe nyirakuru amuze nagameze guterekaho ka cayi, meze biti ka cayi kuko baterekaho byose ibyo kubera hakuno byose. Yirigora ari kubireba, yirigora ari kubireba, bimeze biti. Benim babam öldü. Adnan amca. Aribuka amagambo mu mwanya muto cyane. Sen bana Amani yamubwiye ati data yarapfuye. Ne kadar- Ntacyo uri cyo. babalık Oncle Dani we. yaparsan yap. İnsanın kendi kanından Kandi nta muntu wajya mu mwanya wa data. Arebuka amagambo Amani yamubwiye, kuki yirigora akomeje kwibuka aya magambo? Ben kendimi kaybetsem, kafam karışsa Sasa rekera ku ruhande tugaruke hakuno. o beni kurtarır. Aha yaranabaye agiye gutembera n'ifarashi ye n'umukobwa, bagiye gutembera. Binmek istiyorum. Nshaka gutwara ku ifarashi, ifarashi. Binemezsin, bindirmezsin. Ntabwo wabikora, iyi farashi ntabwo nayizera ko itagutura, igira amahane cyane. Fortunam oya abana. Ayşe dikkat et. Aisha. Ayşe. Witonde basi, wibuka ahora yiha karuzwa akayihuduka rodo. Hırçındır lütfen. Fortunam tuza, utakubita umukunzi hasi, ngaho endelea. Ayşe dikkat et. Dikkat et, dikkat et, witonde utaza kuba wagwa. Ya yatwaye Vietnam iyi farashi, nta wundi muntu wajya kuyitwara habe n'umwe kereka Fiti wenyine, dore ngo umukobwa arayitwara. Dore Fiti ngo dore garasekamo, umukobwa yatwaye Vietnam, bimeze bite? Yikoga yakarutswa buri munsi kaye ka karoti, dore ngo uyu munsi arayitwara, bimeze bite? Ibaza nawe rero. Hey, biragenda gute rero? Ako tukiri uyu munsi bakise The One of Us, niko tukiri uyu munsi, bimeze bite rero? Kuri kino rebe. Sana söz kalbim. Hey! Allo! Alright. Ibaza nawe rero. Igitekerezo, Sankarazo, umunsi ku segonda kuri ndi, igihe ku kindi. Yarasın aşk bugün öldü. Yok. Gel Ayşe. Varamaz düğüne. Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Aferin evladım. Aferin. Ukoze neza mwana wanjye. Vietnam. Anam. Vietnam. Aferin evladım. Ukoze neza cyane. Ederim çok iyiydin. Aho utwaye neza cyane. Nta navuze ngo ndahitwara abantu. Yeah, yire ku yindi kire. Umukobwa yasetsemo. Yeah. Tina hayatında Ni ubwa mbere Vietnam. benden başka Ubonye itwara undi muntu. çok hoşuma Birantunguye cyane. Ndabikunze. Congratulations, félicitations. Nari mfite ubwoba we. Ya üzerinden atarsa dedim. Ibaze iyo ntujugunya hasi. Nari mfite ubwoba ko iranjugunya Vietnam. Özgürlüğü hatırlattı bana. Yeah. Tutmuşum. Dört nala koşmak istedim. Zincirlerimi kırmak ister gibi. Bazen dört nala koşarken hayatımızın kontrolünü kaybediyoruz. Dizginler elimizden Ati burya ngo guhunga ibigeragezo ntabwo ushobora kuba byatuma dukontorora ubuzima bwacu. kayıp gidebiliyor. Yeah. Tuba tugomba kubyakira, tukamenya uburyo tubitwaramo n'uburyo tubivamo. Gusa guhunga ibyago Söylüyor. ntabwo ari bwo buryo bwo gutsinda. Sonra. O ne demek şimdi? Uba ugomba kumviriza ijwi ry'umutima wawe. Seni buraya ben zincirledim. Bunu yapmaya hakkım yok. Y'amarangamutima yawe agusaba. Mecbur hissetmeni istemiyorum. O yüzden ne istiyorsan onu yap. Ukora icyo ushaka ko wakora cyose Gitmek istiyorsan git. kugira ngo ubone ukwishyira ku izana. Oğlum. Yap. Ayşe bence kalbinin sesini dinle. O ne söylüyorsa onu yap. Byagira ngo icyo umutima wakubwira bishatse ko byavuga iki? Seni buraya ben zincirledim. Bunu yapmaya hakkım yok. Kugira ngo umve icyo amarangamutima yakubwira. Kendini bana mecbur hissetmeni istemiyorum. Ati aka kanya ntabwo ukiri mu mwenda, bisa nkaho ibyo twagiranye byose, gahunda zose twapanze byose byamaze gucamo. O yüzden ne istiyorsan onu Ubu aka kanya ku cyo ushaka cyose özgürlüğüne dön. Nta mwenda ukindemo, Gitmek ukabona ubwigenge, istiyorsan git. wakora icyo ushaka, wakora cyose. Muri make arabohowe. Niba bishaka batandukane, bahane divorce, umukobwa wenyine isi mu buzima bwiwe. Niba bishaka bongere batandukane. Dore kahisha gasa nkaho kababaramo. Tamam. Gasa nkaho kababaramo kandi kari kishimye. Ya, bisa nkaho Aisha akunda mama, afitemo ururove ruke kuri Ifiriti. Ntibwatinze aho Amani ari. Tugaruke aho Amani ari. Yaman oğlum. Tangira kwibuka Amani. Şu çizmeleri giy de tezekleri temizle. Mwana wanjye, hakuno hari bote za muzehe yego bambara. Ibuka amagambo muzehe yamubwiye: nzasukura imyanda yose. Ya, bimeze bite? Hari inkweto za vi, rangije afata kibiriti ku manywa y'ihangu ku nyubako. Bisa nkaho Amani agiye kwiyahura, bisa nkaho Amani agiye kwiyahura. Karabaye, Amani agiye kwiyahura. Karabaye, agiye kwitwikira mu nzu. Amani ubuzima bwanze. Amani dore ngo aritwikira mu nyubako, inzu yose itangira kuba yashya, yayujuje essence. Bimeze bitse? Kuri urebe, ibaze nawe rero. Hey, dore ngo Amani inyubako yose itangiye kuba yashya, Amani agiye kwitwikira mu nyubako, inzu yose. Karabaye rero, nimuce kuzikurikira, mbakunda cyane, murabizi ya na mimi ndaje. Karabaye mwa bantu mwe, Amani dore ngo aracana umuriro. Karabaye, sinzi. Hey! Amani dore ngo aracana umuriro mwa bantu mwe. Aya, Amani dore ngo cana ikibiriti yitwikire mu nyubako. Sore nta mikino afite we. Amani nta mikino afite ya Amani nta mikino, dore ngo aritwikira mu nyubako. Ntibwatinze tubona kuri Aisha na Fridi bagiye gutembera, basi ngo rebe babikibagirwa basangaye na afite. Sinan. Basi niba bagira agasubiza umutima mu nda, umutima mu gitereko. Dönüştüğü an. Ya. Bir duygu. Evet. Ndabyumva, evet. Etkilendim. Basi utangiye kwishimamo. Ubu ni nk'abantu bakoze mariage kuco mukobwa ari hakorwa bw'akazi. Ibi ntabwo baba babyemere, batangiye kurengera do, batangiye kurengera do. Uku kurebana gutya n'abantu bari gukoca, bakoze koca ya fake, nta rukundo ruhari. Ibi ntabwo biba byemewe, ibi ntabwo biri muri kontara baba bagiranye. Bir duman var ama Kuri kubona umwotsi we. bir yer mi yanıyor acaba? Bisa nkaho ari ahantu runaka hari gushya. Yaman! Hariya ni kwa Amani. Karabaye, turi gusaza Firiti arabona ko Amani mu rugo iwabo hari gushya. Muzehe Ruhara avayo. Ruhara wakwicara, afata ibyicaro byabo, inshuti cyane, bisa nkaho ari umunyamabanga wiwe. Muzehe Ruhara ni umunyamabanga cyane wa yirigori. Bunu bırakıp gidemiyor. Ndetse ntabwo watuma umwana wawe nawe atagenda. Babalık böyle. Ntabwo wamureka wenyine umwana wawe. Gidene kadar evlat Bakomeje kuravuga umwana gusa, ntabwo turamenya umwana w'uyu mugabo ninde. bekçiliği. Bugün bana sen ne Uyu munsi kadar bana babalık yaparsan yap. Yavuze ati ntabwo data aka kanya yanyita data, kubera ko akanya numva atari ingenzi. Yine de insanın kendi Kubera ko se ntawe agifite. dedi. Bisa nkaho muzehe byanga byakora mu gitabo twakusanya, bisa nkaho yirigori uriya ari umuhungu wiwe Amani, Amani akaba ari umuvandimwe wande wa Friti, bitewe n'imikino tumaze kuba twakusanya, gusa ntabwo turabyemeza neza. Bu oğlan ne zaman öğrenecek hakikati? Konuşmayı düşündün mü onunla? Ariko ndakeka basi amenye ukuri, basi yakwiyumvamo hose. Evlat ateşi ciğer yakar. Kuko uriya mwana ameze nk'ubuzima bwe bwangiritse. Bir şeye benzer. Ameze nk'aho nta kintu cyitayeho. Bekledikçe harlanır. Wowe ahubwo ategereje urupfu gusa. Artık. Oya. Onu burada kimse... Ntabwo natuma hari ikintu kimubaho. Ben geçen Nanjye ntabwo nabyemera ko hari ikintu kimubaho. Bazen Ferit'ten bile daha Rimwe na rimwe var. Annesi de böyleydi. Onu burada tutmak bijya bimbera urujijo. için mutlaka Icyo nakora yapmam lazım. Mutlaka. Yaman! Ayşe ari hakuno ku ruhande. sen burada dur. Tugaruke hakuno. Yaman! Amani. Yaman içeride. Amani arimo indani. Amani arimo indani, ari guhiramo indani, shaka gupfiramo indani Amani. Yaman! Amani, hey! Yaje akingurira Amani, kumbe Amani ntabwo yari yagahiye, inyubako ntabwo yari yagapfuka yose. Amani, va ngaha, sohoka. Ne yapıyorsun oğlum? Urakora ibiki? Ushaka kuntabara Amani, ndimo kwangiza yose yanjye. Sırtında ne kadar yük varsa Ndimo kwangiza buri kimwe kintu cyose cyahise, ushaka gutangira ubuzima bundi bushyashya. sen de bunu istemiyor muydun? Ngaho nyica Amani. Yeter lan yeter. Amani, tuza, garura ubwenge. Yeter oğlum kendini Amani, garura ubwenge, nta mpamvu yo kwica. cezalandıracaksın kendini. Niyo mpamvu waba ugiye kwigira gutya? Sen Ngaho mana, Amani, niba utagira ngo nihe ibihano basi, n'ibihano basi. Vur bir tane bana. Ngaho nkubita basi, none ibyo nyine birabaye. Bana bir tane Nkubita Amani, nutankubita nagutimbura. Amani atangira gukubita Firiti. Vur bir tane bana. Ngaho nkubita Amani, bikore se, bikore. Oğlum bana şöyle Akoma ku ntare. bir tane vur. Arongera ashima intare. İyi misin? Wibuke Firiti ni intare shawe, twatacokoje intare, acokoje inyamaswa muntu shawe. Lan! Birahagije, kanguka kigoryi, amutera ikibasi. Garura ubwenge, garura ubwenge kigoryi, baza gutabara. Ferit! Firiti, ko musakuza? Evladım. Amani, haguruka. Amani, haguruka. Amani, twamaze kumenya ko uyu mwana ari umwana wiwe. İtfaiye çağır. Twamaze kumenya ko sasa nyiri gori Amani ari umwana we. Çabuk! Muhamagare muri make. Nasıl çıktı bu ya? Yamye zimya umuriro, fire tank. Ninde utangije umuriro? Ninde utangije umuriro? Kendine gel oğlum. Wa mwana, byageze biti? Wasaze? Gel. Baba. Wasaze wa mwana? Adam ne söylediğini ne yaptığını Papa bitewe n'agahinda afite ntabwo yamenya ibyo ari gukora ibyo ari byo. Yabuze ubwenge bitewe n'agahinda afite. Reka tugende hano, ndabona cyansaze. Yaman. Amani. Anlat bana. Mbwira Amani. Anlat. Mbwira bigenze bite, mbwira Amani. Amani, tumaze gukeka ko uyu nguyu ari umwana, tumaze gukeka ko Amani ni umusore w'uyu mugabo n'umwana wiwe. Ubwo bivuze ngo sasa Firiti na Amani bakaba bavukana ubwabo. Hey, bahuje se. Ev gibi benim de hayatım yanıp kül oluyor Bahtiyar. Uko inyubako iri gushya niko nanjye muri njyewe niko ndi gushya. Mutlaka onu kurtarmak için bir şey. Uwo mugabo ku ruhande yitonze iyi rigori. Bu ev gibi benim de hayatım yanıp kül oluyor Ubuzima bwanjye buri gushya Bahtiyar. nk'uko iyi nyubako iri gushya. Mutlaka onu kurtarmak için bir şey yapmam lazım. Sinzi ikintu nakora kugira ngo ntabare uriya mwana. Olmayacak. Sinzi icyo nakora. Onu kaybedemem. Sinakwemera kumuhomba. Onun için mutlaka bir şey yapmam lazım. Nakora uko ushoboye kose kubw'uriya mwana. Karabaye, tumaze gukeka ko ari umwana wiwe, ari umwana wiwe, reka tubyemeze noneho. Hey, bwatinze, tugaruke kuri ntare y'ingore. Ntare y'ingore aho aherereye, aho ntare y'ingore ari, akareba agafoto k'umugabo wiwe y'irigori. Irigori twamaze kumenya ko afite umwana ariwe Amani, bitewe n'urukundo amufitiye. Ibyo turi kumenyesha ibimenyetso byose byanga byakunda Amani ni umwana wa Irigori. Turumva avuga ati: "Muzehe, umwana wawe." Nawe ati: "Umwana wawe ntabwo namurekura." Kumbe ku ruhande kureba agafoto ka Firiti na Sinani bakiri batoya, ari famille, ubu bamaze gukura. Ubwo rero kuri nari y'ingore nta bintu byinshi uyu mugore agira we. Nta mikino gore hakuno, nta mikino, nta magambo menshi agira, amagambo make agira, akariro gake na feri, agira akariro gake na feri. Koca kız oldun ha. Mwana wanjye. Sen var ya, sen ha bu kadardın. Ya serçem diye severdin sen de. Canım kızım. Ya, arishimye n'umuryango we ndetse na ni Kısmetse. Ni Roberi. Baba kız ne yapıyorsunuz Papa na mama siz burada? barishimye. Bana seslenmiyorsunuz. Kuki mutambwiye Roberi we? Baba kız 2 dakika vakit geçiremeyeceğiz mi? Allah Allah. Hasi twakuba twumenyesha papa n'umwana bameze neza. Sen babasıysan ben Nanjye ndi mama wiwe, niba uri papa nanjye ni mama wiwe, nanjye ngomba kuza nkabiyunga. Mama, ngwino rata nawe, nanjye ko nicare hano. Yese ni famille yishimye, ni famille ya Roberi Sinani, ayaya. Bu Ayşe gelinin gelmesi iyi oldu ha. O neymiş? Anan kıymetimizi anladı da o yüzden. Ya, baravuga kuri Ayisha. Allah da biz de biraz Ayisha aragiye kuba yagenda. daha nefes alırız. Gusa none ntabwo yagiye, Ayisha aracyari abuze gato ngo agende. Ayşe ablamı hayatta bırakmaz. Ati mvugishije ukuri, nakipfuje ko oncle Firiti atazigera atuma Ayisha agenda Bence. ava mu buzima bwiwe, kuko ntekereza ko oncle Firiti E geçmiş akunda Ayisha. olsun babaanneme de. Niko nibwira muri ngewe, nibwira ko oncle Firiti akunda Ayisha ku buryo atamurekura ngo agende. Ndabibona, oncle Firiti akunda Ayisha. Aşkını None mwana wa, ibintu by'inkundo wabikuye he? Eh? sen aşkı Ibintu by'inkundo wabikuye he? Mbwira mwana we, iby'inkundo bizi ute? Biliyorum. Nabisomye mu bitabo, papa. Boşuna okumuyorum ben. Munsi y'imba nsoma ibitabo. Ibitabo gute ja, mwana we? Ibintu by'inkundo bizi ute? Aşk işte oralarda olur. Mwana we. Eh? Şimdi Shaka kujijisha. bana güven. Ujye wizera papa, ntukizere ibintu by'ubusoresoresore. Aşıklık Muzajye mu nkundo. Ay. Mwana wanjye. Adamlar var aşkından ölüyorlar. Burya ngo hari abantu benshi Kadınların bagiye bapfa kubw'urukundo. en kolup bek. Rero mwana wanjye, utazakora ukuzi ugasanga ugiye mu bintu by'inkundo ukiri mutoya, ko ibintu by'inkundo numva bizi. Anladım, okutuyorum kitapları. Şunun bir hareketleri. Ntuzature amaso ibyo bintu by'ibitabo, nabo utazasanga yasturboye, sibyo? Ibitabo by'inkundo. Aşık olmadan Ugomba kujya unyubaha. tamam anneciğim. Mwana wanjye, ubundi mu nyuma sasa nunyubaha uzimariya n'umuntu ukunda. Oğlum Cyangwa mwana wawe ufite fiancé. birini getirin. Benle de Niba ufite fiancé uzamunzanire, sibyo? Tamam sakin ol. Papa, ni gute nagira fiancé ngana n'inyana cyane muto? Yo, vallahi bulun birini. Oya, uramushaka nawe nshaka. Muyum kız? Papa, uranakariye. Ni gute nakurakara mwana wa? Nyegera, nyegera, ntabwo nakurakarira. Şimdi. Nawe madamu, nyegera. Oy. Oh, famille nkunda. Ya. Bizira umuryango wa Sinani. Geçen gün öyle bağırdım. Ya. Laflar falan da ettim. Özür dilerim. Papa, gusa shini byagenze neza, umbabarire, sinitwaye neza cya gihe warusujidemo. Mwana wanjye, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi. Oya, nta mpamvu yo kunsaba imbabazi, nta mpamvu n'imwe. Haklı olduğun zaman Igihe cyose uri mukuri, babandan bile özür dileme. Rero ukajya usaba papa wawe imbabazi. Ndabizi mwana wanjye. Olma. Ya. Uba uri mukuru igihe cyose. Ngaho nyegera, kamutumiye. Gel kızım. Mwana wanjye w'igikundiro, mwana wanjye w'igikundiro. Ni famille. Umugabo ku munsi w'ejo araza kuba diregiteri, araza kuba CEO, hey! Director uyobora ikigo, ambaye cyane, uyobora kampani. Nta kindi cyabaye, ntare y'ingore yarindiriye umugabo we ntiyataha muri iryo joro. Ha yemeğe gelmedin de. Mana nyagasani, umugabo wanjye Isa ntabwo uraza gutaha. Isa. Anladım. Isani cyangwa mu kimwe ndi cyangwa akadahumeka. Afite umugabo utuje cyane jawe, uraza kuza ukererewe. Turankunze cyane chéri kadahumeka we. Afite umugabo witwa Isani cyangwa kadahumeka. Ari hakuno, hari uwinjiye mu nyubako, hari uwaje hakuno hatuye. Kumbe kureba ni Yirigori Dani we, Yirigori Dani. Bu halin. Byagenze bite Yirigori we? Yirigori ari hakuno. Yavaş. Itonde. Gel. Yirigori, tuza we. Yirigori ntameze neza. Nicyo cyakubayeho? Ibwe yamuze ati uko iyi nyubako iri gushya niko nanjye mu mubiri wanjye ni gushya. Gel geç otur şöyle. Reka twicare basi, mfate ibiruhuko. Geç. Hadi geç. Uyu ni umugore w'umuvandimwe wiwe, uyu ni umugore wa murumuna wa Yirigori. Aho kugira ngo ajye mu rugo rwiwe aje kwa Yirigori, Yirigori aje kwa murumuna wiwe. Kendine gel. Reka ngukorere agacyayi basi, karaza gutuma ugarura ubwenge. De seni böyle görmesin. Kugira ngo nari ngura ataza kukubona umeze gutya, ataza kukubona umeze nk'uwataye umutwe. Reka ngukore ka cyayi ugarure ubwenge, kugira ngo nari ngura ataza kukubona umeze gutya wabuze ubwenge. Ya, nta kintu cy'ubufiriti ku ruhande. Ibimumbayeho ni agapfukamunwa shaho. Agerageje gutabara umukafiri amutiye bugisi shaho amani. Ferit iyi misin? Feri, umeze neza? Amutimbuye ibipfunsi cy'amani. Meze neza, nabirenze. Dudağın kanıyor. Umuntu waba arawuhengetse. Dedim. Suka ngukuzi. Oya, nabirenze. Wabona nshaka kunda gufasha, ya nshaka kunda gufasha. Ikindi cyo ku ruhande, nshatse kumutabara mukore mu muriro, kinaza kimutera ibipfunsi sha. Abana b'abantu sha, ko batabara sha. Nta kintu cyo ku ruhande yibaza nawe rero. Kurikira unarebe bire rero amaso kuri kare yawe ya. Yalanlar var duyunca Gidiyor mu? Uri kubabara? Ne olur Uri kuribwa? He? Uri kuribwa? Dore ngaramuhuhira disi, uburibwe bushire. Icyo bita dodododo ntabwo babyemerewe, ntabwo biri mu masezerano bagiranye. Ibi ni ukurenga ku masezerano, ku nyandiko bagiranye. Burya ngo umubiri ni umubiri jaha. Ha! Ushobora kwisanga mu byo utateguye, mu byo utasinyiye. Ha! Koga ku ruhande kugira ijoro ryiza kaningende gitangiye kundebana rusake, tangiye kumureba nka rusake. Sore kurakiri umukobwa si mubi, umukobwa si mubi ku buryo yagukoraho ntiwumva uruntu ja, ntiwumva ibiro biri kwiyongera. Ntabwo ari umukobwa wagukoraho ibiro bigashira. Firiti nawe ni umuntu, umukobwa mwiza, anamureba akamumenya, kamukoraho akabimenya ko ari umukobwa mwiza. Bir uzak Kugira ijoro ryiza. denizde Nawe arabimenya ko ari umukobwa mwiza, nubwo babanye mu buryo nyine bwa nuza bwa tuburasiyo, bagatuburana gusa, ntibyava nuko yabona ko ari mwiza. Nawe ni umuntu ufite, nawe arabireba akabimenya. Bimeze bite? Ibaze nawe rero, akongera kiri kundeba nka rusake. Umukobwa kagize isoni, mana we, kiri kundeba nka rusake wose ni kazungu uri kundeba, kazungu ni we wowe urareba nk'agasake. Nta kintu ku ruhande, muzehe ntameze neza. Ati muri wo umuriro umeze nkaho uri kumugurumana muri we, umeze nkaho ukajya gutwika amani. Bimeze bite? Uyu ni umugore wa murumuna wiwe bita Kadahumeka cyangwa Isani. Isani Kadahumeka nabo barabona ko nabo hakuno basa nkaho barebana, bisa nkaho nabo ari amabanga bafitanye. Iyo gafilime ni agatogo mutuze. Var ya. Ati umutima wanjye uri gushya Videya we, umutima wanjye uri gushya Vida. Kalp yarası. Umutima wanjye ufite ibikomere, ibikomere byinshi cyane. Larıyla değil. Ntabwo wabyumva kandi ntabwo bivugwa. Umutima wanjye ufite ibikomere, n'amaraso yawe ntabwo azigera arekera kuba yakomeza kuba yava. Kumuyla. Umugore ku ruhande bisa nkaho nawe hari ahantu ahuriye hafi. Adnan. Adani we, Adani yirigore. Aysan hadi kalk. Byaba byiza ko wagenda. Bekletme karını. Kugira ngo utaza gutuma umugore wawe agutegereza, byaba byiza ko wagenda utaza gutuma umugore wawe agutegereza. Uyu nguyu ni umugore wa murumuna wiwe, hey, bita Kadahumeka, umugabo uhumeka gake cyane. Umugore ku ruhande dore ngarebana na Dani. Ese we na Dani bahuriye he? Na Yirigori, Yirigori areba umugore w'abandi, umugore wa murumuna wiwe, bahuriye he? Uyu mugore ntibimeze bitabyifashe, ariko turarebe kuki Dani aje kureba uyu mugore kugira ngo ajye kureba umugore wiwe, kuki yari yahungiye. Karabaye, Dani aseka amurendereye, aragenda, ntameze neza na gato. Umugore nta kuntu urenga arasigara ararira. Niki kibihishe inyuma? N'iriya banga rihari rimeze bite? Turarebe, ibaze nawe rero. Dani nawe igihe cyo gutaha imuhira, Dani igihe cyo gutaha imuhira aho umugore bari, araryamye. Ageze muhira umugore yaryamye, umugabo ntameze neza, yacitse intege, yikarumye wapi, yashatse kwica wapi. Umugabo ntameze neza, kumbe sinzi. Dani we meze neza. Dani aza kureba umugabo we sinzi. Dani Neredeydin? wose ntabwo wahamagaye inshuro nyinshi gusa, ntabwo wafashe telefone yanjye, ntabwo naguhamagaye. Bırak beni. Ndekura Dani, baburetse kabagwa nk'igiti aparika hasi. Dani sinzi nabigenze neza. Dani we, Dani we.